Haleluya, haleluya. Himbazwa Kristo, haleluya. Uri Imana nyamana, uri Imana ikomeye, uri Imana idasanzwe, uri Imana nzima. Oh haleluya, haleluya. Uri Imana nyiribihe byose. Oh haleluya, turagushima, turakwamamaza, turavuga gukomera kwawe. Turavuga imbaraga zawe, turavuga icyubahiro cyawe. Oh haleluya, haleluya. Uri Imana isumba byose, uri Imana y'inyamaboko, uri Imana y'inyambaraga, uri Imana ihambaye. Oh haleluya, uri Imana isumba byose, uri Imana nyiribihe, uri Imana haleluya. Turaguha icyubahiro, turakwamamaza, turakuvuga ibigwi. Turavuga ko witwa ndiho, oh haleluya, izina ryawe rishyirwe hejuru, oh haleluya. Turirata gukomera kwawe, turirata imbaraga zawe, turirata icyubahiro cyawe, turirata kuri Imana nyamana, turirata kuri Imana ibohora, turirata kuri Imana isumba byose, oh haleluya, haleluya. Turirata imirimo y'amaboko yawe, turirata imirimo y'izina ryawe ryera, turirata imirimo y'umwuka wawe wera. Oh haleluya, turavuga ngo uri Imana, turavuga ngo urakomeye, turavuga ngo urahambaye, turavuga ngo uzuye ubutware, turavuga ngo uzuye icyubahiro. Oh haleluya, uri umunyembaraga, uri umunyamaboko, uri Imana ikomeye, uri Imana idasanzwe. Oh haleluya, uri Imana nzima. Oh haleluya, uri Imana ibohora. Oh haleluya, uri Imana nyiribihe. Oh haleluya, tuguhaye icyubahiro, tuguhaye icyubahiro, tuguhaye icyubahiro, tuguhaye icyubahiro, tuguhaye icyubahiro, tuguhaye icyubahiro. Oh haleluya, urakomeye mwami, urahambaye wera wa Isiraheli. Oh haleluya, tuguhaye icyubahiro. Oh haleluya, abagungeho mwami, ntabwo dukorwa n'isoni. Abagungeho data, ntabwo mwami w'abami dukorwa n'isoni, ahubwo tubona udutabara, tubona utugirira neza, tubona utwibuka, tubona uturengera. Oh haleluya, turaguha icyubahiro, urengera ubugingo bwacu, urengera ingingo z'imibiri yacu, wowe uturengera, tuguhaye icyubahiro. Wowe udutabara, tuguhaye icyubahiro. Wowe imbaraga zacu, tuguhaye icyubahiro. Oh haleluya, turirata rero kuri Imana iri mu ruhande rwacu, turirata kuri Imana idutabara, turirata kuri Imana nzima. Oh haleluya, oh haleluya, izina rye nirihimbazwe. Oh haleluya, turagushima data wa twese, izina ryawe rishyirwe hejuru. Turagushima data wa twese, izina ryawe ryamamare. Turagushima data wa twese. Oh haleluya, tuguhaye icyubahiro. Uri Imana nzima, uri Imana ikomeye, uri Imana idasanzwe. Oh haleluya, ni wowe byiringiro byacu, ni wowe mbaraga zacu. Oh haleluya, uri agakiza kacu. Oh haleluya, uri imbaraga zacu. Oh haleluya, reka tugushime, reka tukuramye, reka tukwamamaze, reka tukuvuge ibigwi. Oh haleluya, uri umurengezi wacu mwami, uri imbaraga zacu nyakubahwa. Oh haleluya, erega ntawe uhwanye nawe. Oh haleluya, oh haleluya, erega ntawe uhwanye nawe. Tuguhaye icyubahiro, erega ntawe uhwanye nawe. Turakwamamaje, erega ntawe uhwanye nawe. Oh haleluya, oh haleluya, singizwa, amamara, shyirwa hejuru, himbazwa. Oh haleluya, uri Imana nyiribihe, uri Imana ikomeye, uri Imana idasanzwe, uri Imana nzima. Oh haleluya, erega ntawe uhwanye nawe. Oh haleluya, erega uri umunyembaraga. Oh haleluya, erega uri Imana nzima. Oh haleluya, ushimwa mwami, himbazwa Kristo. Oh haleluya, uri nyiribihe byose, uri Imana yacu, uri nyiribihe byose, uri agakiza kacu, uri nyiribihe byose. Oh haleluya, uri amaboko yacu, uri nyiribihe byose. Tuguhaye icyubahiro, turagushima, turakwamamaje. Oh haleluya, tuvuze kuri Imana. Oh haleluya, tuvuze gukomeye. Oh haleluya, himbazwa mwami, amamara Kristo. Oh haleluya, turirata kuri Imana yacu, turirata kuri
rengeza ubugingo bwacu, turirata ko ari udutabara, turirata mwami w'abami, kuri Imana y'inyamaboko, mu haleluya, turirata mwami ko abakwiringiye tudakorwa n'isoni, ahubwo tubona ubutabazi buvuye iwawe, turirata izina ryawe ryera riturengera, turirata kuri Imana nyiri bihe byose, oh haleluya, turabisubiramo turavuga ngo mwami, turirata kuri Imana nyiri bihe byose, ibihe n'imyaka biri mu biganza byawe. Oh haleluya, ntacyo hishwa, ntakikunanira na kimwe. Oh haleluya, niyo mpamvu mwami wera wa Isiraheli tugushyira hejuru, himbazwa mwami, singizwa nyakubahwa. Oh haleluya, turagushyira hejuru, turakwamamaza, turavuga kuri Imana. Oh haleluya, oh haleluya, turavuga kukora. Oh haleluya, turavuga kukomeye. Oh haleluya, turavugira hejuru y'ibidutera kuri Imana ikomeye, kuko ukomeye natwe turakomeye, kuko ukomeye natwe turarinzwe, kuko ukomeye natwe dufite inshuwarensi muri wowe Kristo. Oh haleluya, uri Imana y'inyambaraga. Oh haleluya, ibindi byose ni ibinyoma, ibyo tubonesha amaso yacu bikaduhindisha umushyitsi ni ibinyoma. Oh haleluya, izina ryawe ryamamare Kristo. Oh haleluya, turamamaza imbaraga zawe, turamamaza icyubahiro cyawe, turamamaza kurima, turamamaza kubohora, turamamaza kukome, izina rya rihimbazwe. Oh haleluya, witwa ndiho Imana y'inyamaboko, witwa ndiho Imana ikomeye, witwa ndiho. Oh haleluya, natwe tuzakomeza guhamya imirimo yawe. Oh haleluya, haleluya, na uhwanye nawe uri imbaraga zacu, na uhwanye nawe uri amaboko yacu, na uhwanye nawe, oh haleluya, uru rufatiro rw'ubuzima bwacu, na uhwanye nawe, oh haleluya, ni wowe soko y'imigisha yacu, na uhwanye nawe, turabihamya, byamamare, bimenyekane. Oh haleluya, himbazwa mwami, amamara Kristo, shyirwa hejuru wera wa Isiraheli. Oh haleluya, oh haleluya, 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 ntituzanyeganyezwa gukura Imana iri kumwe natwe, ntituzanyeganyezwa gukura Imana iri mu ruhande rwacu, ntituzanyeganyezwa gukura Imana idutabara, ntituzanyeganyezwa hoya gukura Imana. Oh haleluya, utwiringira. Oh haleluya, ntituzanyeganyezwa, nibimenyekane n'ukuri ko tutazanyeganyezwa gukura Imana itugose. Ijambo rye ni rizima kuri twe, riravuga ngo mwami, uko imisozi igose Yerusalemu, nikugose abantu bawe, nikutugose mwami. Oh haleluya, oh haleluya, imigambi y'umwijima izahora ipfa ubusa ku buzima bwacu, izahora ihindurwa ubusa, imigambi ya Satani apanga izahora ihindurwa ubusa, imigambi y'abantu b'abanyeshe n'abagome izahora bihindurwa ubusa. Uri umunyembaraga, uri umunyamaboko, uri Imana nzima, uri Imana ikomeye. Oh haleluya, tuguhaye icyubahiro, tuguhaye icyubahiro, tuguhaye icyubahiro, tuguhaye icyubahiro, tuguhaye icyubahiro, tuguhaye icyubahiro, tuguhaye icyubahiro. Oh haleluya, haleluya, oh haleluya, ukuri mu ruhande rwacu, natwe tuzahora tuvuza impundu, impundu zo gushima izina rikomeye rya Kristo, impundu z'ubuhamya bushya. Oh haleluya, haleluya, oh haleluya, haleluya, himbazwa mwami. Haleluya, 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 amen. Imana yacu rero ikomeze gushyirwa hejuru, kuko Yesu ariho. Oh haleluya, ntihagire ibyawe binaniranaho ya, ibyawe bikunde, kuko Yesu ariho, ibyacu bikunde. Oh haleluya, turabyatura, kuko Yesu ariho, ibyacu bikunde, ibyananiranye bibyemere, kuko Yesu ariho. Oh haleluya, ubwoba buduhunge, umucyo turasire, kuko Yesu ariho. Oh haleluya, turirimbe zo kunesha apani z'amaganya, kuko Yesu ariho. Oh haleluya, izina ryacu rimenyekaneho ibyiza. Oh haleluya, kuko Yesu ariho, izina rya rimenyekaneho ibyiza mweneta, kuko Yesu ariho. Oh haleluya, amazina yacu amenyekaneho ibyiza. Oh haleluya, turacyasenga Imana rero
dukomeje kwatura gukomera kw'Imana ariko nonaha reka dukurikize isengesho rivuga amaraso ya Kristo kuduhuza amaraso ya Kristo kuduhuza n'icyubahiro cy'Imana nubwo ngo icyo umwuka w'Imana tugayaga cyose kimirwe n'amaraso ya Yesu Kristo icyo umutima wararikiraga kikabazima kimirwe n'amaraso ya Yesu Kristo haleluya ibyo umwanzi yagushinjaga satani ibyo satani yagushinjaga bikaguhama ibyo nabyo bimirwe n'amaraso ya Yesu Kristo haleluya nonaha rero tujye guhuza ubuzima bwacu n'amaraso ya Yesu Kristo kugira ngo bidatunganye bitwuzuye bimirwe bunguri n'amaraso ya Yesu Kristo kandi imbaraga z'umwijima zadutwikiraga simirwe n'amaraso ya Yesu Kristo kandi imitongero imivumo n'ibindi nk'ibyo nabyo bimirwe n'amaraso ya Yesu Kristo haleluya reka tuyakoresha ayo maraso meza mu izina rya Yesu Kristo haleluya nonaha turavuze ngo amaraso yawe meza atwuhagire navuze ngo mwami amaraso yawe meza nanyuhagire haleluya amaraso yawe Kristo nanyuhagire ndagotomera amaraso Yesu Kristo ndagotomera amaraso Yesu Kristo ndagotomera amaraso Yesu Kristo ndagotomera amaraso Yesu Kristo haleluya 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 ndagotomera amaraso Yesu Kristo na maraso yera kandi na maraso atweza haleluya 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 ndagotomera amaraso Yesu Kristo ndayavanga n'ingingo z'umubiri wanjye ndagotomera amaraso Yesu Kristo ndayavanga n'umwuka wanjye ndagotomera amaraso Yesu Kristo haleluya ndayavanga haleluya n'amaso yanjye nteba ndagotomera amaraso Yesu Kristo ndavanga n'ururimi rwanjye n'akanwa kanjye ndagotomera amaraso Yesu Kristo ndavanga n'ubwonko bwanjye n'imikorere yabwo ndagotomera amaraso Yesu Kristo ndayavanga n'amagufa ndayavanga n'imisokoro haleluya ndagotomera amaraso Yesu Kristo ndayavanga n'ingingo z'umubiri wanjye zose haleluya ibyari birego bimenagurwe ibyari byaha bimenagurwe bimirwe bunguri na maraso Yesu Kristo icyo satani yamfatiragaho cyose kimenagurwe kimirwe bunguri na maraso Yesu Kristo haleluya amaraso meza aduhindure beza amaraso mazima aduhindure bazima amaraso yera aduhindura bera amaraso atunganye aduhindura batunganye amaraso mazima ya Yesu Kristo aduhindure bazima ayo maraso meza natubahorewe natwuhagire maze umwanzi satani aburaho ahagarara mu buzima bwacu maze umwanzi satani abura uruvugiro aburaho avugira mu buzima bwacu haleluya navuze ngo mu izina rya Yesu amaraso ya Yesu Kristo nabahora ubugingo bwanjye nabahora umwuka wanjye haleluya nonaha mwami haleluya amaraso ya Yesu haleluya natubohore haleluya nabahora ubugingo bwanjye haleluya nabahora umwuka wanjye haleluya amaraso ya Yesu Kristo haleluya natubohore haleluya haleluya amaraso abahora nambohore nankureho umugayo ndayagotomera anyuhakire amenagura ibyaha kandi amenagura imivumo indiho amenagura imitongera indiho amenagura inama z'ikuzimu zari zindiho amenagura ibinyanduza byose byari bindiho amaraso umwana ntama w'Imana nantunganye nandogore nambohore nankureho umwanda nanyuhagire haleluya nanyeze ndera amaraso ya Yesu haleluya amaraso abahora haleluya amaraso abatura haleluya nona hawe ayo maraso meza haleluya nankureho ibidego nankureho ibintsinda haleluya nafunga amarembo y'ikuzimu yari yafungukiye ubuzima bwanjye nafunga amarembo y'ikuzimu ayo maraso Yesu Kristo nafunga amarembo y'ikuzimu yari yafungukiye urugo rwanjye ayo maraso Yesu Kristo nafunga amarembo y'ikuzimu yari yafungukiye umuhamagaro wanjye ayo maraso Yesu Kristo nafunga amarembo y'ikuzimu yari yafungukiye amazina yanjye haleluya amaraso meza natubohore natubature nadukureho umwanda haleluya oh haleluya amaraso yawe meza mwami haleluya nadukureho umwanda w'ibyaha nadukureho umwanda w'imivumo nadukureho umwanda w'imitongero nadukureho umwanda w'amasezerano apfuye
na dukure wa yomaraso Yesu Kristo, na dukureho umwanda w'amasezerano apfuye, kuko ari amaraso y'isezerano rishya, aho yomaraso Yesu Kristo na dukureho. Hallelujah, oh hallelujah, aho yomaraso Yesu Kristo na dukureho. Hallelujah, umwanda upfuye, amasezerano apfuye. Hallelujah, ibyo byose bimenagurwe n'amaraso meza amaraso Yesu Kristo w'i Nazareti. Oh hallelujah, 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 oh hallelujah, amaraso meza natuvuganire dutsinde, natuvuganire tuneshe, natuvuganire tubohorwe, natuvuganire tubaturwe, natuvuganire mu izina rya Yesu. Oh hallelujah, amaraso ya Yesu Kristo amaraso abohora, amaraso mazima. Oh hallelujah, oh hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, amaraso meza abahora ubugingo bwanjye, abahora umwuka wanjye. Oh hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, nongere kuba nemewe ntajegajega, ntaburanwa ngo neshwe ngo ntsindwe, ahubwo amaraso Yesu Kristo antsindishirize mu izina rya Yesu. Hallelujah, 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 oh hallelujah, hallelujah. Amaraso meza mwene dasinza uherereye ariko uherereye hose, amaraso meza ya Kristo agutsindishirize. Oh hallelujah, akubohore. Oh hallelujah, akubature. Oh hallelujah, agusobanure. Oh hallelujah, turacyasenga Imana, Imana yacu ikomeze kutugirira neza. Oh hallelujah, dusenga Imana twatura amaraso ya Kristo, tuyagotomera, tuyahuza n'ubuzima bwacu n'imibiri yacu. Numvise hari umuntu wababaraga cyane ukuguru kw'iburyo, ukuguru kw'iburyo, checking ukuguru kwawe urasanga kwabohotse. Umuntu wari uteranye natwe ahangaha wababaraga cyane ukuguru kw'iburyo, n'ukuri checking urasanga ukuguru kwawe kwabohotse. Undi muntu numva gufite ikibazo kimukomereye ni umuntu wababaraga munda cyane, munda cyane, umuntu wababaraga munda cyane. Turimo tugotomera amaraso ya Kristo, numvise hari nk'ikintu kimeze nk'ikibuye kivuye mu nda yawe. Umuntu wababaraga munda cyane, apana byo wenda byo kuvuga ngo njya mbabara munda, hari umuntu wababaraga munda cyane, hari hakuzengereje. Numvise amaraso ya Kristo ahitana ikintu kimeze nk'ikibuye, sinamenye icyo ari cyo, ariko nawe ubicekinge urasanga munda yawe habohotse cyane, habohotse, habohotse. Uwababaraga ukuguru kw'iburyo precisement n'uwababaraga munda cyane. Oh haleluya, turimo dukoresha amaraso ya Kristo adukuraho imyanda n'ibyaha. Numvise abo bantu Imana ibabohora cyane. Oh haleluya, amaraso ya Kristo rero akomeze atubohore, kandi akomeze atweze ibyaha byacu, kandi akomeze atuvuganire, adutsindishirize. Oh haleluya, rero nimba uri kumwe natwe ukaba rufite icyo kibazo, ukiverifiye rwose, urasanga ukuguru kwawe kw'iburyo kwabohotse completement, completely, urasanga ukuguru kwawe ari kuzima. Hanyuma wowe nawe wababaraga munda cyane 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 bikabije, urasanga nawe rwose munda yawe habohotse kubw'amaraso meza ya Yesu Kristo. Oh haleluya, Imana yacu nihimbazwe. Mu bicekinge ubwongo bwo muraza kuduha ubuhamya. Oh haleluya, ubirebe neza, ubwo uraza kuduha ubuhamya, cyangwa wenda wabyandika nonaha, reka tuguhe turebe ko turebe yuko wabyandika tukabisoma mbere yuko dufata ikindi cyifuzo. Haleluya, Imana yacu rero ikomeze itwuhagize ayo maraso meza, adukureho umwanda w'abadayimoni. Haleluya.
ayo maraso meza adukureho umwanda w'ibyaha, ayo maraso meza adukureho umwanda witwa indwara mu moko yazo yose. Haleluya. Haleluya. Adukureho ibirego biduhama, adukureho buri kintu cyose kiva kuri Satani. Mwene data, wenda nukanwa giteraza rero ari nyinshi cyangwa wabyanditse sinabibona. Nimba mwabyanditse mwakongera mukabyandika. Atera haleluya mwe mutwihanganiyeho gatoya. Haleluya. Undi muntu ndi kumva Imana ibohora numuntu Imana iri kubohora mu gatuza, agatuza kawe wari umeze nk'aho bashinzemo nk'ikintu subwo nakivuga gute, nk'ikintu gishinzemo ukumva n'ikintu wumviramo imbere kure nawe. Inyeganyeze rwose urasanga Uwiteka Imana yakubohoye. Haleluya. Okay, arwanditse ubuhamya aravuze ngo ndashima Imana cyane kuko nyize mu nda handyaga cyane ko naringiye kuryama, rero mfata amazi nyahindura amaraso Yesu Kristo. Imana ishimwe cyane, ni ikintu bagari nk'i kintu cy'ikibuye. Ngo ndashima Imana cyane ngo kuko nyize mu nda handyaga cyane kuko naringiye kuryama, rero mfata amazi nyahindura amaraso Yesu Kristo ndayanywa ndayura cyane bita birashira. Haleluya. Imana yacu ihimbazwe cyane, ikomeze itubohoreshe amaraso ya Kristo. Hanyuma na wa wundi wari ufite ikibazo cy'ukuguru nawe bicheking, umuntu wari ufite agatuza kenda nko kumeneka umvaga nawe habateme ikintu. Haleluya. Nawe ubicheking urasanga rwose uri mutaraga. Haleluya. Harundi uvuze nanone ngo ni njye wabaraga mu nda cyane, nari mfite douleur nyinshi mu mara, ngize gaze nyinshi. Ha, oh my God, Imana ikubohore cyane. Undati ni njewe nababaraga mu ivi no mu kibero numva byashize. Oh, thank you Jesus. Undati ni njewe wabaraga ukuguru, nashima Imana kwinkijije. Oh, haleluya. Umva Imana irimo iratubohora cyane. Reka rero nuwabaraga mu gatuza, wewe umva gatuza kenda nko gushwanyuka, urebe nawe rwose urasanga amaraso ya Kristo yakoze mu murimo ni nkako kanya. Oh, haleluya. Dukomeze rero, turacyari muri ya minsi yacu yo kwatura ibyanditswe by'ubutsinzi twivuga hejuru ya Shitani. Naravuze ngo ibi byanditswe n'ugenda ubikurikiranya, ubikurikiranya uko tugenda tubyatura. Tuzakora iminsi 14 tubyatura, ngira ngo uyu munsi ni wa 8 hari nimba mbyibuka neza. Oh, haleluya. Reka mbi verifiye wenda uyu munsi, yes, ni wa 8. Tuzakora rero iminsi 14 dutanga ikivugo ijambo ry'ubutsinzi buri munsi turisubiramo twivuga hejuru y'umwanzi. Oh, haleluya. Nubikurikiranya neza bien, uzabona imbaraga z'Imana zikora ibintu bikomeye cyane. Oh, haleluya. Ngo rero turashima Imana batangiranye wenda natwe iyo minsi. Oh, haleluya. Nawe wenda nimba utarubizi ufatiraho, ni buri munsi ni icyanditswe cy'ubutsinzi, icyanditswe cy'ubutsinzi buri munsi tukabikora inshuro 14. Uyu munsi turareba Yesaya 43. Oh, haleluya, haleluya. Murongo wa 18. Oh, haleluya. Nituza kuba dufite umwanya turareba n'uwa 19. Ariko cyane uwo numva rwose umwuka w'Imana ashaka gukoreramo cyane uyu munsi ni umurongo wa 18. Yesaya 43 umurongo wa 18. Bibiliya iratubwira ngo, reka tubasome. Bibiliya iratubwira ngo ibya kera ntimubyibuke, kandi ibyashize mwe kubyitaho. Oh my God. Oh, haleluya. Ibya kera ntimubyibuke, kandi ibyashize mwe kubyitaho. Oh, haleluya, haleluya. Turabisubiramo. Ibya kera ntimubyibuke, kandi ibyashize mwe kubyitaho. Oh, haleluya, haleluya. Murongo wa 19 turaza wenda kureba. Tuza kuba dufite umwanya, ariko uyu munsi kuri ino tariki ndashaka ko tukuvuga ejo ya Shitani tumubwira ngo Imana yazinze page y'ibishaje. Ni ijambo rya gihanuzi, ni ijambo rikomeye cyane, umva riremereye cyane mu mwuka, turyature
ibyakira bikurweho. Haremwe ibishyashya. Haleluya. Murongo wa 19 aravuga ngo dore ngiye gukora ikintu gishya, ubu ko kigiye kwaduka ntimuzakimenya. Nzaharura inzira mu butayu, ntembesha imigezi mu kidaturu. Aha ngaha wenda mu magambo make ni ibitangaza bitamenyerewe. Haleluya. Ni ibitangaza bitagise gute, bitamenyerewe. Bitamenyerewe nawe ubwawe, bitamenyerewe aho usengera mu rusengero, bitamenyerewe aho utuye. Haleluya. Ibintu bya kera. Forget former things, do not dwell in the past. Haleluya. Ngo ntitugature mu bya ahashize, ngo ahubwo haleluya, ngo ibya kera ntitubyibuke. Hey, haleluya, haleluya. Bene data, iri jambo ni ijambo rikomeye cyane tugiye kuryatura. Nituba turyatura rero, abantu mufite udutero tw'umwanzi Satani, turaba dutumuka tugenda. Oh haleluya, oh haleluya. Do not remember the former things, neither consider the things of old. Ntimwongere kwita ku kintu gishaje icyo ari cyo cyose, ku kintu kikuzanira amateka atariyo yashaje. Twongeye kubyitaho, tumenya yuko Uwiteka arimo arakora ibishyashya. Haleluya. Byadutse biremwe. Haleluya. Izina ry'Imana cyo rihimbazwe. Ni ijambo rero rikomeye ry'ubuhanuzi kuri notariki yanjye nawe Imana yaduhaye kugira ngo tubashe gusenga. Ndavugira ku buzima bwawe ngo ibya kera please ntubyibuke, kandi byashize we kubyitaho, kuko Uwiteka ahagurutse gukora ibintu bishya, kandi Uwiteka ahagurutse gukora ibitangaza bitamenyerewe mu buzima bwacu. Ibitangaza bitamenyerewe. Oh haleluya. Ibitangaza bitamenyerewe. Oh haleluya. Ibyo nibyo tugiye kuvuga ko ari byo bikwiriye ubuzima bwacu, ari byo bikwiriye amazina yacu. Oh haleluya. Icyamere ijambo rikagufataho rwose, nonaha ukumva ririnjira muri wowe. Hanyuma ryarangiza rikabyara ibitangaza bitamenyerewe mu bantu. Muri hari igihe umuntu ashimwa ukumva araterateranya ubuhamya. Oya, enough is enough. Nta bintu byo guterateranya ubuhamya. Mwene data, reka nkubwire, ibitangaza bitamenyerewe, ibya kera Uwiteka azi ngiyo paje yabyo, ibyashize byibagirane mu maraso ya Kristo, havumbuka ibintu bishyashya. Bitangaza bitamenyerewe. Oh haleluya. Uwiteka rero adutunguza ibitangaza bitagize gute, bitamenyerewe. Reka twaturire ijambo, turi hagararemo, tubwire Satani ko twebwe, oh haleluya, dufite insurance muri Kristo Yesu, dufite ubwishingizi mu mwami wacu. Niyo mpamvu tudahwema kwatura ngo ibya kera au revoir, ibya kera bye bye, ibyashize ntibyongere kwipresente mu buzima bwacu. Oh haleluya. Ahubwo ibishya bikozwe n'Imana yacu, biba ari byo bigwira, biba ari byo biba byinshi mu buzima bwawe no mu buzima bwanyu. Oh haleluya. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti ndahamya, ndahamya. Yesaya 43 umurongo wa 18. Ibya kera ntabwo ari byo kwibukwa, ibyashize ntabwo ari byo kwitabwaho. Ndahamya ku mazina yanjye ko ibya kera bitagomba kwibukwa, kandi ko ibyashize bitagomba kongera kugaruka mu buzima bwanjye. Ndahamya mu mibereho yanjye ku Uwiteka Imana yanjye yazinze paje ibimenyerewe ku buzima bwanjye. Ndahamya, oh haleluya, ku mazina yanjye vuga ngo Uwiteka yazinze paje ibishaje. Oh haleluya. Bimenyekana ayo makuru abe mashya, kandi ahitinge mu kirere cyanjye cy'umwuka, aho nkandagi, aho ninji, aho ntuye, aho nsengera. Oh haleluya. Aho nkorera. Oh haleluya. Ijambo ni rishya gusa. Yesaya 43:18. Oh haleluya. Ibya kera si byo kwibukwa, ibyashize si byo kwitabwaho. Oh haleluya, haleluya. Oh haleluya, haleluya. Kera hanje hambwiraga gutsindwa, kera hanje hambwiraga gukubitwa hasi, kera hanje hambwiraga gukomereka, kera hanje hambwiraga kwamburwa no kunyagwa, kera hanje
hambwira igisuzuguriro n'icyangiro ari kumva ijambo uko rimbwira. Yesaya 43:18. Ibya kera ntago ari byo kwibukwa, ibyashize ntago ari byo kwitabwaho. Ndamamaza iri jambo ry'ubutsinzi rijya rikuzimo, Satani ahinda umushyitsi, Uwiteka yazinze paje y'ibishaje. Haleluya, sinzongera kubarizwa mu mwanda. Oya, Uwiteka Imana yanjye yazinze paje y'ibishaje. Uwiteka Imana yanjye yazinze paje y'ibishaje byandondoraga, bikaba ari byo buhamya bwanjye. Uwiteka yazinze paje y'ibishaje. Haleluya, ndabihamya kuri ino tariki, bimenyekane ko Uwiteka ahagurutse mu buzima bwanjye, yazinze paje y'ibishaje. Haleluya, ibishaje kuri njye byari amaganya, ibishaje kuri njye byari ubukene, ibishaje kuri njye byari amadeni, ibishaje kuri njye byari ibikomere by'umutima, ibishaje kuri njye byari umwanda w'ikuzimo, ibishaje kuri njye we byari byinshi cyane. Ariko ndahamya Yesaya 43:18. Haleluya, Uwiteka yahagurutse ku buzima bwanjye, azinze paje y'ibishaje, biribagiranye sinzongera kubyibuka ukundi, biribagiranye sinzongera kubibona ku mazina yanjye ukundi, biribagiranye ntibizongera kundondora ukundi. Ibishaje, ibyashize, ibyo Satani yakoreshaga akabigira nk'iturufu yo kuntsinda. Haleluya, natura ngo Uwiteka azinze paje y'ibishaje, Uwiteka azinze paje y'ibyananizaga, Uwiteka azinze paje y'ibishaje. Oh, lio zataramande legla la bletele kile bletoria mandra. Turatura rino jambo nkumva Uwiteka arimo arabohora imitima yacu yarifite ibikomere bikomeye, ndetse n'indi mitima yarifite agahinda. Ndatura ngo Uwiteka azinze paje y'ibishaje, ibyo bimenyekane ku mazina yanjye, ibyo bimenyekane nka paje igezweho iri gukorwa mu buzima bwanjye, ibyo bimenyekane nka paje igezweho ibi gukorwa n'Uwiteka ku mazina yanjye, mu rugo rwanjye, mu mibereho no ku muhamagaro wanjye. Haleluya, Uwiteka azinze paje y'ibishaje, ibyo bimenyekane nka paje y'ibigezweho, amakuru agezweho mu ma business yacu, mu mirimo y'amaboko yacu. Haleluya, umva Yesaya 43:18. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesaya 43:18. Ibya kera si byo kwibukwa, ibyashize si byo kwitabwaho, ahubwo Uwiteka, haleluya, azinze paje iyo misazirwa yose nabagamo, ubuzima bw'ibishaje. Haleluya, amakuru y'ibintu bipfuye gusa niyo yumvikanaga ku mazina yanjye nayawe mwene da. Ariko Uwiteka azinze paje y'ibishaje. Yesaya 43:18. Oh, haleluya, turabihamya. Turabyamamaza. Oh, turabyandika mu kirere cyacu. Oh, haleluya, ayo makuru abe makuru amenyekana ku buzima bwacu. La kataramendra leble kolio reblize do leble kata yaman. Ndumva hari umuntu turacyasenga ntutakaze network yo gusenga, ukomeze watore ku Imana izinze ibishaje, paje y'ibishaje kurimo irakurwaho ku buzima bwawe. Oh, haleluya, gusa hari umuntu wajyaga ubabara none umutima kumvura tonekara, umutima uyu nguyu usanzwe wa ukumvura tonekara nko mu gatuza kandi ari agahinda kenshi. N'Imana irimo, ndumva umutima wari umeze nk'uboze, Imana irimo irafyonda fyonda, irimo irakanda, irakanda iyo mbaraga yagukomerekeje. Uwiteka arimo arayiturumbura mu mutima wawe, wajyaga ubabara ukababara gutya ikintu cyakubabaza, none ukagira agahinda umutima, none ukajya wumva umutima uratonekara, ugatera cyane, wanyuze ukumva uratonekara. Hari imbaraga, umva ukuntu umwuka w'Imana akubwira, hari imbaraga yari yaricaye mu buzima bwawe. Iravuga ngo izakuyobora, ngo kandi izakuyoboza uburetwa bubi cyane n'agahinda kenshi yangiza ubuzima bwawe. Ariko ndumva umwuka w'Imana arimo ayimenagura ivana mu buzima bwawe. Oh, haleluya, reka dukomeze twa turi iki cyanditswe, Uwiteka ari kuzinga paje y'ibishaje. Oh, haleluya, bimenyekane mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, ko Uwiteka
ari kuzinga paje bishaje. Yesaya 43 umurongo wa 18. Oh, liozataramenta la glide dotaya. La tele glide dorreble zotaya mandala mlekataya. Raglide dorreble zotaya mandele ketaya mandla. He! Owite kari kuzinga paje ibishaje. Oh, hallelujah. Nibimenye kani kuzimo. Yo, hallelujah. Uwiteka ari kuzinga paje bishaje ari kwimura ubuzima bwacu mu mwanda. Oh, haleluya. Yesaya 43:18. Uwiteka ari kwimura ubuzima bwanjye mu mwanda. Uwiteka ari kwimura ubuzima bwanjye mu mwanda. Atura ayo magambo kuwiteka ari kwimura ubuzima bwe mu mwanda. Oh, haleluya. Muno mu bidasobanutse bipfuye. Oh, haleluya. Uwiteka ndamamaza ko uwiteka ari kwimura ubuzima bwanjye mu mwanda. Ndamamaza kandi ndahamya ko Uwiteka ari kwimura ubuzima bwanjye. Oh, haleluya. Mu bidasobanutse bipfuye by'urusobe rw'ibibazo n'ingorane. Oh, haleluya. Yesaya 43:18 nigezweho ku buzima bwanjye kuri notariki. Oh, haleluya. Ibya kera ibyashize ntabwo ari byo kwitabwaho. Ibya kera ntabwo ari byo kwibukwa. Oh, haleluya. Ramle tole kire bletaya mandla. Le meglare do sotaya. La blekeze glire do tere glire do rimoza taya mandala blot. La clare besataya. Ehi, alleluia. Uiteka, ari kuzinga paje bishaje. Ari kwimura ubuzima bwanjye mu mwanda. Uiteka, ari kwimura ubuzima bwanjye mu mwanda. Uiteka, ari kwimura ubuzima bwanjye mu mwanda. Uiteka, ari kwimura ubuzima bwanjye mu mwanda. Uwiteka ari kwimura ubuzima bwanjye mu bidasobanutse. Uwiteka ari kwimura ubuzima bwanjye mu bintu bipfuye gusa. Aha! Yesaya 43:18 haravuga ngo ibya kera ntitubyibuke kandi ibyashize ntitubyiteho. Oh, haleluya. Nibya maremare bigera ikuzimo yuko uwiteka ari kuzinga paje y'ibishaje. Oh, haleluya, haleluya. Uwiteka yazinze paje y'ibishaje ku buzima bwacu. Ndumva hari umuntu ufite ukuboko kw'iburyo kurimo kuratitira, urimo urashekinga, ukuboko kw'iburyo kurimo kurashekinga. Mukayimana ari kuvuga ngo agukijije uko kuboko kwawe kurimo kurashekinga. Ubyumve neza, umuntu ufite ukuboko kw'iburyo kurimo kuratitira, ni nko gutitira, ni nko guhinda umushyitsi. Yes, iryo jambo niryo nashaka. Ukuboko kwawe kw'iburyo nimba kurimo guhinda umushyitsi, nimba kurimo guhinda umushyitsi. Mwuka Imana ari kuvugana nawe ngo agukijije gucika ukuboko kw'iburyo, akubahoye iyo mbaraga yashakaga kugucika ukuboko kw'iburyo. Oh, haleluya. Oh, yo zataramande leglire dotaya. He, ibya kera ntitubyibuke, ibyashize twe kubyitaho. Yesaya 43:18. Oh, haleluya, haleluya. Oh, haleluya, haleluya. Oh, turahamya ko Uwiteka ari kudukura mu mwanda. Turamamaza ko Uwiteka ari kudukura mu bidafututse. Turamamaza ko Uwiteka ari kudukura mu migambi ya Satani mo hagati. Ari kudukuramo. To haleluya. Turahamya yuko Uwiteka ari kuzinga paje y'ibishaje. Oh, haleluya. Yo, paje y'ibidasobanutse Uwiteka ari kuyizinga kuri notariki. No, ntatugisenga. Uwiteka ari kuzinga paje y'ibishaje ku mazina yanjye. Oh, paje y'ibishaje ku rugo rwawe. Uwiteka ari kuzinga paje y'ibishaje umuhamagaro wawe. Hey, haleluya. Yo, haleluya. Uwiteka ari kuzinga paje y'ibishaje. Yesaya 43:18. Oh, haleluya, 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 amen, haleluya, amen, haleluya, haleluya, haleluya. Oh, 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 ibishaje ntibyongere kwibukwa, ibya kera ntibyongere kwitabwaho. Oh, haleluya. Uwiteka zinge paje bishaje mu buzima bwawe mu izina rya Yesu. Turacyatura kira cyanditswe, turacyatura 43:18, turashifitinga gato tugere kuri 19. Ariko mbere yaho ni ukuri
Imana irimo irakora ibintu bikomeye cyane, ndumva ibitangaza ari byinshi, ndumva kubaho kari kwinshi kuremereye cyane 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 cyane, ndumva gukora kumwuka kuremereye cyane cyane cyane. Oh haleluya, haleluya. Oh haleluya. Reka rero turebe ubuhamya bwanyu gatoya gatoya, byibura abantu batanu bandi ku buhamya bihuse, tusome ubuhamya bwanyu hanyuma twature ibitangaza bitamenyerewe biri muri Yesaya 43:19. Oh haleluya. Haravuze ngo njyewe ndiza amarira menshi cyane bidasanzwe, ndumva nduhutse pe. Oh haleluya. Witeka komore. Oh haleluya. Kandi umunezero ugwire cyane, ntuzongere kubabara. Ukwiye ibyiza, ukwiye byishimo, ukwiye guseka, ukwiye ibyiza. Haleluya. Undati dusenga na mokowe cyane, nshira amacandwe menshi. Witeka yomore. Umwandura hano kure cyane muri wowe. Mu ngingo aho amagufa yawe agenda ateranira, handuye cyane. Uwiteka ukuciragura ibyo bintu, agende yomora umwanda mu ngingo zawe. Haleluya. Mu marticulation yawe hagende hakurwamo umwanda w'abazimu n'abadayimoni. Oh haleluya. Undatse ndashima Imana imbohoye ukuboko kwatitiraga nari nararose kwaraboreye mu rushyi rwako, none ndabohotse kwambabazaga cyane. Reka da, nushaka kuzunguza ukuzunguze, ntago uzongera kubabara. Ni imbaraga ashaka kuzaguca ukuboko, ariko Imana yakubohoye cyane. Oh haleluya. Imana yacu ikomeze kwamamara no gushyirwa hejuru. Undati dusenga nawe cyane amosozi, dusenga nawe cyane namosozi ndaciragura. Oh haleluya. Undati pastor isinagiremo agahinda kenshi, umutima wanjye umaze imyaka myinshi ari nk'igisebe. Reka Uwiteka nawe yakomoye, nta mpamvu. Oh haleluya. Uwiteka gusetsa gutera ibitwenge, abantu bajye bagira ngo barasaze. Utwenge wongere utwenge, wa mugani w'ikirundi, utwenge wongere utwenge. Agahinda n'umubabaro ntibizongere kukuyobora mu izina ry'Yesu. Oh haleluya, haleluya. Haranditse ngo turi kuvanwa mu mwanda w'ibishaje, mbabaye ukuguru kw'iburyo ku kirenge hejuru. Imbaraga ufatiraga naho turayitemesha inkota y'umuriro w'ima. Bahoke burundu. Ndati pastor we, turimo kwaturira ijambo uvuze ngo hari umuntu wajyaga babara umutima we ukamurya cyane, ni njyewe nahise ninanura. Imbaraga yaturumbutse rero, ntuzayobozwa uburetwa. Boho wiyongoyi. Oh haleluya. Undati nanjye ndumva nabahotse ku bikomere byari byaragize umutima wanjye, ibisebe biva amaraso. Reka dubu n'amahoro ari matemba gusa. Unyuma y'itariki abantu mwarimu ufite ibibazo by'agahinda n'umutima ntazi ibyari, muraza gutungurwa n'umurimo mwuka w'Imana akoze mu mitima yanyu no mu buzima bwanyu. Oh haleluya. Uyu nguyu yaravuze ngo ninanuye cyane, numva umutima ujemo umuriro. Oh haleluya. Woke cyane. Undati narutse pe, nabohotse pe. God did a great miracles in this morning. N'ukuri. Oh haleluya. Undati sindi umuntu wavuze ibyo kurota, ibyo ntabwo mbisoma. Undati ndashima Imana yankirije umwana w'umukobwa, yari amaze iminsi arwaye, twajya kwa muganga bakavuga ko nta kibazo afite. Oh thank you Jesus. Undati pastor ndashima Imana cyane ko Imana ihinduye icyerekezo cy'ubuzima bwanjye uyu munsi, kandi niyo tariki nakozeho mariage. Oh haleluya. impundu mu rushako rwawe, amaganya n'amarira n'agatebe gatoki k'ubuzima fini dushyizeho akadomo, turugariye. Satani ntakongere gutera urugo rwa mu izina rya Yesu. Guhereye umunsi amashimwe arabye nk'indabo mu rugo rwawe, ubuzima buhindurwe, ubone ko Imana iriho kandi gutekerezaho. Kuko wajya guvuga nimba Imana wajyaga bibaza ngo si Imana itekereza ku rugo rwanjye, koko ubu ngubu ukumva uruhijwe. Ariko amashimwe Uwiteka yagwize byemeza umutima wo kuburya Imana igutekerezaho. Oh haleluya. Kandi kwitekereza ku rushako rwawe, kandi kwirushyigikiye.
Oh haleluya. Undati twamamaza ku Uwiteka ari gukura ubuzima bwacu mu mwanda numvise mbo howe ngira umusonga mu musaya no mujisho n'ubu ndacyabifite kozamo muhanduzi ubibwira uti au revoir daimon. Oh haleluya. Undati jewe nagize kwayura numvise nkaho umurozi yarandimwo ari nkaho ikimuteruye akagwa hasi. Oh my god. Mega deliverance te ubwoba. Oh haleluya. Umunezero ubari ukuzura my dear. Undati twatangiye gusenga umwana wanjye akorora cyane naturi bishya ku buzima bwe ntiyongeye yaramaze twamwa arwaye bronchite. Oh haleluya. Uhamya barandenze. Undati maze iminsi mbabara cyane mu rubavu rw'iburyo noneho na haryamira nkumva imisongire irenze none bambwiye ko ari umwijima urwaye mbohoke. Eh koko mana yanjye. Ibishaje si byo kwibukwa maidia. Ibyakera ntubyibuke. Uzasubire kwa muganga ukoreshe test. Asanga uri mutaraga. Mutaraga rwose. Undati. Okay, mwihangane twaturi narira jambo rero. Oh haleluya. Undati ngo nahise ninanura cyane ndasimbagurika cyane. Undumva umutima wanjye wahoraga. Wahora gumabaza nk'igisebe birarangiye ndumva nuzi munezero. Oh haleluya. Ariko operasyo z'umwuka muri iki gitondo noneho ziratangaje. Oh haleluya. Nukuri umva kuboka kuri hano kuraremereye cyane nawe tutavuze nushaka bicheking na kantu umvaga rwose. Wite kako kavuye kumwansata urasanga rwose uri bien bien uri bon sana. Undati maziminsi satani yaranyicariye mu rugo kandi yaranyibasiye pe nimugoroba naba mfite amahoro nijoro nkayabura shimye imana pe reka sezerere bishaje my dear. Ugiye gutangira ko nimpinduka utabishyizemo imbaraga na nkeya. Wumvise uko Imana ivugana nawe. Ugiye gutangira kubona impinduka udashyizemo imbaraga. Oh haleluya. Oh haleluya. Haruvuze ngo ngukira ngo jewe ndi kuzana gaze zirakomeza zibe nyinshi cyane ndumva imwuka w'Imana kuvidura. Ni nk'ibintu byinje mu buzima bwawe ufite nk'imyaka nk'umunani. Ufite imyaka 8 we wanditse ngo ngende kuzana gaze ufite ibintu byinjijwe mu buzima bwo ufite nka witon ufite nk'imyaka 8 birakomeza biturumbuke ntugira ubwoba cyangwa ngo ugire ngo hari ikindi kibazo umwuka w'Imana ariko covidora kugusukura sha haleluya ko mugabana none uko tangaje cyane none hara. Oh haleluya. Undati nanjye ndashimana kuko ndumva nishimye pe haleluya. Oh haleluya. Undati ndumva Imana imboho y'umuruho wa mama kuko najyaga mbona ubuzima bwanjye bujya gusa nubwe bikambabaza. Umva my dear, ibya kera ntubyibuke. Ibyashizeho kubyitaho. Umunezero n'amahoro bitangiranye nawe kuri notariki kandi ugiye nawe kubona impinduka zigaragaza ko Imana yagukuyeho uwo mwambaro. Ni icyambaro cy'umukara gikozwe n'amarira n'umubabaro cyari kigutwikiriye umwitero. Sorry, umwitero w'umukara numva gusa undinga ngo amarira umubabaro. Oh haleluya. Umva Imana nyir'ibihe byose kugire neza mu iki gito. Oh haleluya. Uraza kumva worohereye, uraza kumva umubiri we worohereye, uraza kumva ibyawe byorohereye. Oh haleluya. Uwo mwitero wa mama wawe ni umwitero yakuraze, umwitero w'umuragano. Urimo amarira n'umubabaro Uwiteka yakubeyuyeho. Oh haleluya. Imana yacu ihabwe icyubahiro kandi ishyirwe hejuru. Oh haleluya. Haranditse ngo ndumva mfite umunezero pe. Undati njyewe ikintu cyari kinyicaye ku bitugu. Message iragiye we. Okay, ndayibonye. Njyewe ikintu cyari kinyicaye ku bitugu pastor numva kiremere kirangiye n'ukuri mbega Imana. Kiragiye n'ukuri mbega Imana. Irahari cyane rwose. Undati nababaraga inorya gahera ibumoso rinjya cyane none ndarikanze numva byashize mfite gaze nyinshi. Ni sezano rya riri kuriho riguhuza n'umuzimu mbona w'inyatsi wagendanaga nawe. Uzi ko Imana imutumuye di umuzimu w'inyatsi yicaraga mu inoryawe rya gahera kandi ngo hari hari sezano riguhuza nawe sinzi iyo ryakorewe ariko Imana iri kukubohora. Hey, hey, hallelujah.
Munda ati Yesu we mbega igitondo cy'umugisha. Hallelujah. Munda ati pastor ndabinginze mumfashe dusenge Imana imfungurire imipaka imipaka yari ifunze ku kintu gitangaza. Uyu wagira ngo ntaza makuru ntazi pashe igezweho. Ane se my dear. Nago rikumva ibyo umwuka w'Imana akora ari gukora. Oh, hallelujah. Ibyatera ntubyibuke mbega igitangaza ndi kubona hanga. Oh, hallelujah. Ntago ngusetse ariko nukuri ndumva nyirigisemo gatoya. Amakuru ari kuvugirwa hano aravuga ngo ibyakera ntubyibuke. Oh, hallelujah. Inzira zawe rwose zifunguke kandi usukuze kudubahamya vuba hangaha kugira ngo byemeze umutima wawe ko Imana burya iri kumwe natwe. Oh, hallelujah. Undati ndumva Imana inkishije ibihombo maze iminsi ibihombo gusa. Izanye na capital nshasha ngo ibihombo Imana. Yo, hallelujah. Ndati pastor mumfashe gusenga umwana wanjye ari guhumeka nabi cyane no gufungana mu mazuru ukora mu gatuza kuvana imihembe my dear. Vuga ati hembe ry'abagome ndari turumbura mu gatuza kawe maze usutanga ubuhamya. Eh, bya kera ntubyibuke ibishaje byigireyo. Uba mahoro n'abane baba mahoro mu izina rya Yesu kandi tumushyizeho uburinzi Satani ntakongera kumuvogera no kumubonerana. Oh, hallelujah. Undati Imana ishimwe ko izinze page iki diamond iki giant bambwiraga kitambitse mu rushako rwanjye ngo ntazakora ubukwe. Ye baba we icyo cyaguye nka Goliyati. Ahubwo fata inkoto gihoraho zugicisha se n'umutwe ukivuge hejuru naho ubundi rwose ayo makuru ntuzongeye kuyatubwira. Uzatubwira ibirori. He, hallelujah. Tukwateho ngo uzatubwira amakuru y'ibirori vuba bidatinze. Ndati pastor hari umusore umaze igihe abangamiye ubuzima bwanjye nkumva morambabaye ameze nk'umutwaro n'ukuri ndamusibye muri fone. So gusibangana muri fone asibangana no ku mazina yawe no mu mutima ahantu hose iyo menyanda witeka yadukuye mu mwanda nta mpamvu y'imyanda. Haze OG nimba ukeneye umusore mu bana haze OG from the Holy Spirit. Undati ndashimana inkuyeho umuruho abantu bo mu muryango wa data bose n'indushyi udapfaka yarasenya urugo ndashimana tuvumye uwo muvumo ntukagukurikirane ubahokere kwishima no kunezerwa. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Ngo numvaga afite uburyarya rekereka izo ndyarya ziguhunga. Haze OG from the Holy Spirit. OG urumva icyo ari cyo original. Oh, hallelujah. Imana yacu ihimbazwe cyane bakoze Imana mwihangane. Oh, hallelujah. Urumva nakubita nk'igitwenge nkaseka cyane mfite umunezero cyane. Oh, hallelujah. Umva rero bakoze Imana tusoreze ku ijambo ritoya twasomye riri muri Yesaya 43 nyine umurongo wa 19 ibitangaza bitamenyerewe. Oh, hallelujah. Ibitangaza bitamenyerewe aba ari byo byaduka mu buzima bwacu. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Ibitangaza bitamenyere tujye kuvuga rero abari gukira indwara noneho bo ntitwabarondora abantu mwari mufite amakomplikasiyo sinzi mu nda sinzi mu mabere ni byinshi cyane sinabwo nabivuga ngo mbirangize muze kwicekinga mwebwe ubwanyu murasanga umuka Imana yababohoye cyane cyane ndetse cyane. Hari n'umuntu numva gafite akagambane hari abantu babiri umwe arafite akagambane kuri mu kazi kiwe hari umunani wari ufite akagambane mu kazi agakora n'umurava n'umwete ariko akabona sano marche pas. Umva Imana ikuyeho akagambane mu kazi kawe ubimenye uraza kubona ibimenyetso ariko muri iyi minsi hallelujah byo kugirirwa neza n'Imana. Uzashima Imana. Undi ino umuntu ukora ibintu bimeze nka business sinabisobanukiwe neza ibyo ari byo ufite akagambane kagutwara aba client ariko umwuka Imana aravuze ngo hallelujah. Aguciyeho iyo mbaraga mbi iyo mvugo mbi igutwara aba client. Oh, hallelujah. Uwiteka ayigukuyeho kandi nukuru ugiye kubona business yongera kuba restore yongera guhemburwa. Oh, hallelujah. Nawe uraza kutubwira
muri iminsi uraza kubona ibimenyetso. Reka tukwatureho wowe wabakiriye ukeneye abakiriya, reka tukwatureho ijambo rivuga ngo abakiriya umva bakwirundeho buri cyo ukora bikurenge. Haleluya, bikurenge. Ujye uvuga guzwa wibaza icyabaye ku buzima bwa oh haleluya. Imana yacu ntabwo icyubahiro tugere ho kwatura ibitangaza bitamenyerewe mweneta. Yesaya 43:19 mwizina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Oh haleluya, haleluya, haleluya. Oh haleluya, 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 haleluya. Oh haleluya, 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 haleluya. Ibitangaza bitamenyerewe. Haleluya. Byamamare ku mazina yacu, ibitangaza bitamenyerewe, byamamare ku mago yacu, mu mago yacu ibitangaza bitamenyerewe, byaduke abantu babibone, bahinda umushyitsi baramye Imana yacu ko ikomeye. Oh haleluya. Yesaya 43:19. Oh haleluya. Ibitangaza bitamenyerewe ku mazina yacu, ibitangaza bitamenyerewe. Oh haleluya. Mu bigega byacu ibitangaza bitamenyerewe, mu mago yacu ibitangaza bitamenyerewe. Haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Ibitangaza bitamenyerewe. Oh haleluya. Oh haleluya. Biremwe n'Uwiteka mu buzima bwacu. Oh haleluya. Oh haleluya. Ibitangaza bitamenyerewe. Oh haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Ibitangaza bitamenyerewe biremwe n'Uwiteka ku mazina yacu. Ibitangaza bitamenyerewe biremwe n'Uwiteka mu mago yacu. Ibitangaza bitamenyerewe. Oh haleluya. Byumvikane mu buzima bwacu. Abantu babidebe babibone, bahinda umushyitsi baramye Imana yacu. Babwirane ngo uziko burya Imana yabo iriho. Oh haleluya. Mwizina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, ibitangaza bitamenyerewe ku mazina yanjye, ibitangaza bitamenyerewe mu rugo rwanjye, ibitangaza bitamenyerewe mu muhamagaro wanjye, ibitangaza bitamenyerewe mu kirere cyanjye, ibitangaza bitamenyerewe mu mabizinesi yacu, ibitangaza bitamenyerewe aho dutuye, ibitangaza bitamenyerewe. Biba ari byo byamamara ku mazina yacu no mu buzima bwacu. Oh haleluya. Mwizina rya Yesu Kristo. Oh haleluya, haleluya. Ibitangaza bitamenyerewe. Oh haleluya. Bari byo byamamara ku buzima bwacu. Tubibonesha amaso yacu natwe biturenge, biturenge. Oh haleluya. Ibitangaza bitamenyerewe. Oh haleluya, haleluya. Oh haleluya, haleluya. Byaduke, byamamare. Oh haleluya. Abantu bahinda umushyitsi niba bibona. Bahindira umushyitsi imbere y'Imana yacu turengera. Ikarema ibikomeye binezeza imitima yacu. Oh haleluya, haleluya, haleluya. Amakuru mashya ku buzima bwacu, amakuru mashya ku mazina yacu, amakuru mashya we aho dukanaje hose. Naravuga iki? Ibitangaza bitamenyerewe biremwe n'umwuka w'Imana ku buzima bwacu. Oh haleluya, haleluya, oh haleluya, oh haleluya. Ibitangaza bitamenyerewe. Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya. Ibitangaza bitamenyerewe. Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya. Ibitangaza bitamenyerewe. Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya. Ibitangaza bitamenyerewe. Oh haleluya. Byamamare ku mazina yacu. Abantu bari batumenyereho inkuru zidafututse, zita inkuru za fake gusa nizo zagendaga ku buzima bwacu, ariko turatura tuvuga ngo nonaha ibitangaza bitamenyerewe byivugira. Oh haleluya. Uwiteka abigwize mu buzima bwacu natwe biturenga ubwacu. Oh haleluya. Imana yacu rero ihimbazwe kandi ishyirwe hejuru. Oh haleluya. Uwiteka tugwizeho ibitangaza bitamenyerewe mu izina rya Yesu. Oh haleluya,
Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Imana yacu ikomeze gushyirwa hejuru. Ndumva ari nk'umuntu wahawe anointing, ni nk'abantu nk'abane bahawe anointing iremereye cyane cyane. Aha. Ikimenyetso kuri umwe ari urumva uremererewe cyane, ntabwo ari igitero, ni anointing, ni heavy anointing ikuriho. Nushaka no guhaguruka ntabwo biri bipfe gukunda, kereka byibura nka nyuma ya 5 minutes niho ushake guhaguruka byemere, ni heavy anointing. Undi afite umuriro, yuzuwe n'umuriro, arumva yakumurira hano hose, ntabwo icyari igitero, na mavuta y'Imana yagusutsweho. Oh, hallelujah. Undi arumva afite imbaraga nyinshi muri we, cyane cyane mu biganza byawe, mu maboko yawe, urumva ufite ibibaraga. Ni anointing yongi, ni anointing yongi, ni anointing yongi. Oh, hallelujah. Undi afite byishimo byinshi cyane, byinshi cyane, byinshi cyane. Iyo nayo ni anointing, ni anointing. Hari abantu nk'abane numva basutsweho anointing iremereye cyane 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 cyane. Oh, hallelujah. Hari umuntu wicaye wumva wagira ngo baguteretseho nk'ibintu biremere, ntabwo icyari igitero, ni amavuta y'umwuka w'Imana kuriho. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Na mavuta y'Imana kuriho. Hari n'undi wumva wuzuye umuriro, umuriro mwinshi ahantu hose, ayo ni amavuta y'umwuka w'Imana. Oh, hallelujah. Hari n'undi wumva ufite imbaraga, ukumva waterura ibintu, ukumva ufite ibibaraga mu biganza no mu maboko, iyo ni anointing. Oh, hallelujah. Ayo ni amavuta y'umwuka w'Imana. Oh, hallelujah. Undi arumva guterura ikirenge bitashoboka, guterura ibirenge bye, guterura amaguru, urumva atava hasi, ayo nayo ni anointing, ntabwo ari igitero, iyo nayo ni anointing. Sinzi igihe biza sinzi igihe biza kurangirira, ariko ni ukuri umwuka Imana bafashe, iyo ni anointing. Uyu ngo aravuze ngo ndumva nacitse umugongo, nakubwiye ngo Uwiteka ari kukuvidura, hagarara hamwe akuvidure, ntugire ikibazo, ntuhagire ikibazo, umwuka Imana nangiza operasiyo uraba muzima rwose. Don't worry. Oh, hallelujah. Ibintu byagufashe ufite witon, byakunze ufite witon wowe, umwuka Imana arimo arabikuramo, arimo arabikuramo. Oh, hallelujah. Aravuze ngo pastor, ndashima Imana ko inkwe y'akagambane muri business abakiriya murundo no murundo kabisa, nabakiriye n'ibitangaza bitamenyerewe. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Aravuze ngo ngewe ndababara ahantu hose, nuri kubohoka mu kanya gato urabubohotse neza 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 neza. Oh, hallelujah. Aha, wa undi uterura ibirenge akumva ntibiterurika, iyo ni anointing. Ufite ibibaraga byinshi cyane mu maboko, kumva urashaka nko guterura ibintu, kumva terura amatoni n'amatoni, iyo ni anointing. Oh, hallelujah. Hanyuma ufite umuriro muri we mwinshi cyane, iyo ni anointing. Nundi wumva wicara ukumva ntiwahaguruka ngo bikunde, iyo ni anointing. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Umva rero, Imana ikomeze idusiga amavuta menshi. Oh, hallelujah. Maze mutangire mubona ibitangaza by'Imana. Reka dushime Imana rero kugira ngo dusoze. Mwami, turagushima, tuguha icyubahiro. Oh, halleluya. Turavuga kuri Imana itugiriye neza, utuguha icyubahiro. Oh, halleluya. Oh, halleluya. Tuguha icyubahiro Kristo. Oh, halleluya. Tugushyize hejuru Kristo. Turagushimye ko utubahoye, kudusize, kutwujuje imbaraga, imbaraga, kutwujuje imbaraga, imbaraga za. Oh, hallelujah. Imana yacu tuyishyize hejuru cyane, turayamamaje cyane. Oh, hallelujah. Ubuntu bw'Imana bukomeze kudutwikira. Ndaguhesha umugisha mvuga ngo ubuntu bw'Imana. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Bukomeze bugutwikire. Ndaguhesha umugisha mvuga ngo ubuntu bw'Imana bukomeze bugutwikire, bugukorere ibidasanzwe. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Ubuntu bw'Imana bukomeze bugutwikire. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Ubuntu bw'Imana bukomeze bugutwikire. Oh, hallelujah. Bukuremere ibyiza, bugufungura imiryango yari ifunze.
Oh haleluya. Ukuzure, ukuzure, ukugote. Ubuntu bw'Imana buguheshe ibyiza utavunitse. Ndaguhesha umugisha mu izina rya Yesu. Ubuntu bw'Imana. Oh haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Buguheshe ibyiza utavunitse mu izina rya Yesu. Haleluya. Haleluya. Amen. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Oh haleluya. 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 Amen. Haleluya. Amen. Haleluya.